Yari umukobwa mukuru dore ko mu gitondo bwari bucya akora ubukwe. Ubwo nimugoroba atashye yasanze papa we yicaye mu ntebe, aramuhamagara ati ngwino mubwire mwana wanjye. Umukobwa yaraje yicara hafi ya se ngo yumve icyo se amubwira. Umusaza ukuze cyane yarahindukiye ubundi aramureba, arambwira ati mwana wanjye, guhera ejo uraba uri umugore mu rwawe, ntabwo wakumva ukuntu yawe ishema nawe. Kuva ukiri muto bifashijwemo n'Imana narakureze, none dore urakuze. Ndumva inshingano zanjye narazikoze neza, nawe ubu nahawe ngo nawe utangire urugendo rwawe n'uwawe. Mwana wanjye, ese uribuka igihe wambwiraga ko ushaka amafaranga yo kujya kuzana perime yawe? Uwo munsi waraje muha amafaranga 50,000. Mu by'ukuri nubwo uzi ko ari amafaranga ninjye wayaguhaye, ariko ntago yari ayanjye. Muri iriya minsi nta mafaranga nari mfite, ahubwo amafaranga naguhaye yari aya mama wawe. Ndabizi ko ntabyo wari uzi. Byarashoboka ko mama wawe yaza akayakwihera, gusa yahisemo kuyama ngo abe ari njye uyaguha. Mwana wanjye, mu byo uzakora byose uzafashe kandi ushyigikire umugabo wawe. Mu minsi mibi azajya agerageza kwihagararaho, gusa nawe ni umuntu, ashobora agatinya kukwereka ko yaguye, kuko atekereza ko ushobora kutazamwubaha cyangwa ngo umuhe icyubahiro akwiye nk'umutware mu rugo. Kumushyigikira nibyo bizamwereka ko umukunda kandi umwubaha. Simvuze ko mutazatongana cyangwa ngo mubure ibyo mutumvikanaho, gusa uzajya utuma iteka abona kumwubaha. Ese uribuka igihe natonganaga na mama wawe? Yavuze iki? Yaracecetse arandika ndamutonganya. Umunsi ukurikiyeho ubwo natahaga ninze byagenze gute? Yarantonganyije, njye nakoze iki? Naracecetse. Mwana wanjye, nawe ukwiye kwiga guceceka mu gihe umugabo wawe yarakaye cyangwa ari gutongana, kuko mu rugo iyo umwe ateye hejuru usigaye aca bugufi. Ese mwese muteye hejuru mu rugo rwanyu byacura iki? Aho niho hatangira amakimbirane n'intonganya mu miryango. Mwana wanjye, uzajya umenya igihe cyiza cyo guca bugufi. Ukwiye kwiga guhora wibuka kandi ukazirikana ibiryo cyangwa ibindi byose umugabo wawe akunda. Ntugategereze ko abigusaba, ahubwo jya usanga wabimuteguriye. Mwana wanjye, hari igihe kimwe mama wawe yasanze mpagararanye n'undi mugore. Nubwo ntari ndi kumuca inyuma, gusa ndabyemera ko byagaragaye nabi. Mama wawe yaraturebye arigendera. Nabanje kugira ubwoba bwo gutaha kuko numvaga ntarabona icyo mubwira. Gusa ubwo natahaga yamaye amafunguro aranyihorera. Umutima wakomeje kunshira urubanza, nca bugufi nsaba imbabazi. Kandi nzi neza ko kuva uwo munsi najya ndeba umugore w'abana inshuro zirenze imwe. Njye nibaza icyari kuba iyo aza kurwana n'uwo mugore yadusanganye, cyangwa nanjye akankangisha ibindi bintu. Wasanga nari guhunga nkahungira kuri uwo mugore. Mwana wanjye, rimwe na rimwe guceceka hari igihe ari cyo gisubizo gikenewe mu rugo. Mwana wanjye, ntabwo mubwira ko izo ari inama ari kukugira, kuko ibyo ndi kuvuga urabyumva. Icyo nkwisabiye ni uko uzaba umugore mwiza. Nanjye nzahora iteka ndi papa wawe, kandi aho uzajya hose uzahora uzirikana ko nkukunda. Impano y'umunsi: guceceka no kubaha no guca bugufi ni bimwe mu bikwiye kuranga abakundana, ariko biba byiza kurushaho iyo mwamaze kurushinga, kuko amahoro n'umunezero bihora byitura iwanyu iteka. Hari igihe usanga mu rugo rw'abashakanye bahora bashwana, bahora batongana, ariko ugasanga ikibazo kiva ku kutamenya igihe umuntu akwiriye guceceka ngo yumve undi. Hari umugani uvuga ngo abajya inama Imana irabasanga. Muba mukwiye kwicara nimba ari naho bitagenze neza mu rugo cyangwa mu mibano igiye itandukanye, ukicara ukabiganira n'uwawe, ntuhite wihutire kugufata umwanzuro. Reka nizere ko impano y'uyu munsi izakubera impamba mu rugendo rw'ubuzima, kugira ngo urugo rwawe ruzabemo amahoro, ukunde kandi umenye igihe ukwiye gutuza kugira ngo urugo rwawe ruzakomere. Mbere no kukwifuriza umunsi mwiza muri gahunda zitandukanye uri kwerekezamo. Jye nari Jehova, ni ikora uko ishaka. Impano y'umunsi nakagaruka.